ikaze kuri YouTube channel iwacu ni byiza 30 nge nitwa Eldad. Uyu munsi ngiye kukubwira utuntu n'utundi ushobora kwifashisha mu mibare ukaba wagira ibintu menya umuntu atekereza bitewe n'imibare wamuhaye ari kugenda ateranya utazi ukaba wabasha kugira ibyo umenya. Icya mbere ugomba kuba ufite ikarikireta, ukaba ufite ikaramu, ukaba ufite n'agapapuro cyangwa se ikayi iyo ari yo yose ushobora kwifashisha. Ngiye kubikora ndajya nkubwira imibare urakora, uhitamo imibare ushaka, nkubwire nduteranyaho, nyuma ndaza kukubwira result. So rero ubu ngiye kukwereka ubufindo ushobora gukoresha imibare utaruzi. Hari ubufindo bukorwa n'imibare bwinshi butandukanye, ushobora kuba wamenya ibintu umuntu atekereza, ukaba watungura nk'umuntu ukamubwira ikintu kimurimo, ikintu ari gutekereza utari ukizi. Gusa uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ushobora kwifashisha imibare guhera kuri 3 kugeza ku 9, ni ukuvuga ushobora gukoresha 3, 4, 5, 6, 7, 8 cyangwa 9 ukamenya imyaka y'umuntu utazi igihe yavukiye. Ariko bisaba ko uwo muntu nawe aba ahari agafata umubare uri hagati ya 3 nyine ku 9 akajya awukoresha ibyo umubwiye, nyuma ukaza kumenya imyaka ye. Ngiye kubikwereka nawe wabyifashisha ukaba watungura umuntu cyangwa se ukabikora ku bantu benshi, buri umwe akora ibye bose ukajya umenya buri umwe imyaka ye. Dore uburyo bigenda: ugiye gufata ikaramu n'agapapuro kawe, utekereza umubare uri hagati ya 3 kugeza ku 9. Nuvuga ushobora gufata 3, 4, ni umubare wose ushaka, sinkeneye kuwumenya, gusa nyuma nawo ndaza kukubwira. Mbo uwo mubare ufate ukube 2. Igisubizo ubonye giteranyeho 5. Ok, igisubizo ubonye gikube na 50. Ok, igisubizo ubonye, reba ahantu ucyandika kuri ka gapapuro ho gato. Ubundi niba urabanza kuba uzi itariki, ukwezi n'umwaka wavutsemo. Noneho niba uyu mwaka turimo warizihije isabukuru yawe anniversaire, niba warizihije isabukuru yawe ya anniversaire muri uyu mwaka, ugiye gufata wa mubare twabonye na kubwe ngo ushyira ahantu, uteranyeho 1,761. 1,761. Niba ariko utarizihiza isabukuru yawe muri uyu mwaka, urafata wa mubare aho kugira ngo uteranyeho 1,761, urateranyaho 1,760. Bisaba kumva neza ukabikora neza. Noneho igisubizo ubonye kuramo umwaka wavutsemo, fata umwaka wavutsemo ukure muri cya gisubizo wabonye mu byo wateranyije byose, nakubwiye niba wabikoze neza. Niba utabikoze neza usubiremo ubikore neza. Mbo nurangiza igisubizo ubonye teranyaho 10. Mbo wa mubare wafashe nazi, nari nkeneye no kumenya, ubu nawukubwira.
Reba umubare ubanza mu gisubizo wabonye. Niwo mubare wafashe uri hagati ya gatatu n'icyenda. Hari ubwo nari nkuzi, urabona atari wo, kerekane wabikoze nabi. Noneho reba imibare ibiri ikurikiyeho. Niyo myaka ufite. Ni amabanga. Mbo, turabasaba rero gukanda kuri subscribe kugira ngo ibintu tubategurira bijye bibageraho mbere y'abandi mubibone ku buntu. So, tukaba tubafitiye ibyiza byinshi turimo kubategurira ndetse kandi ushobora kugira uruhare mu kiganiro nzabagezaho ubutaha unyandikira muri comment. Ushobora kumpa igitekerezo ndetse ugakanda like kugira ngo mbone kuraje zo kubategurira ibindi byinshi. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Tuzabonana ubutaha mu yindi video ndi kubategurira ibihe byiza. Ciao Ciao, ciao. ciao.